Aya mateka rero sindi buyatindemo cyane, ariko kugira ngo dutange ibyo twita background, ni byiza ko tugaragaza uburyo genocide cyangwa ingengabitekerezo ya jenoside yatangiye, kuko ntabwo ikwirakwira ahantu hose idafite aho yahereye. Jenoside yakorewe Abatutsi ntabwo yabaye impanuka, oya, yarateguwe igihe kirekire. Ingengabitekerezo ya jenoside icengerezwa mu baturage n'ubutegetsi bubi, urubyiruko rutozwa amacakubiri n'urwango kugeza ubwo bishoye mu bikorwa bigayitse bwo kwica inzirakarengane. Gusa ku rundi ruhande hari ingabo za RPA zahagurukiye gutabara igihugu, kandi nazo benshi muri zo bari urubyiruko nkamwe. Ndagira ngo mbabwire ko Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yari afite imyaka 33. Murebe rero afite iyi myaka muri aba bantu bari hano. Abandi commanders barwanya intambara bari bafite imyaka 20, 25, bayoboye ingabo ku rugamba. So rubyiruko, uyu ni umwanya wo kubitekerezaho, umwanya wo kubitekerezaho, mwumve uruhare rwanyu mu gukomeza ibyatangiwe na RPA. Abantu bato kuri mwe, abenshi muri mwe bari bato kubarusha, ariko bagize igitekerezo cyo kurwanya ubutegetsi bubi.